Amashyi. Haye, Yesu azanye ibihembo byo kuduhemba. Yesu azanye ibihembo byo kuduhemba. Ugakanda kuri subscribe. Shime, haleluya. Cyane. Indirimbo nyarwanda ndatwika, Yesu we. Arahiye pe, I know. Agasaro. Baby. Agasaro. You know. Sinshobora kubaho ntagufite. No. Agasaro. Baby. Agasaro. You know. Sinshobora kubaho ntagufite. Urugamba rugeze mu mahera, warurwanya uruhereye mu misi, iminwa y'abadukwenaga warayicecekesheje uravuga. Urugamba rugeze mu mahena, warurwanya uruhereye mu misi, iminwa y'abadukwenaga warayicecekesheje uravuga. Nanjye nahawe ijambo ko ryemewe na nyiri ijambo, nanjye nahawe ijambo ko ryemewe na nyiri ijambo. Umutima wanjye wawujuje amashimwe, akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo. Aho byari bigoye waratabaye, warakoze Mwami. Umutima wanjye wawujuje amashimwe, akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo. Aho byari bigoye waratabaye, warakoze Mwami. Amenyo y'abasetsi warayanyishije uransetsa, imbabazi zawe zanyuze no mu nzira y'inzitane. Uruga rwamberaga wararunyambuye, unyambika ubwiza uva ahera hawe. Uruga rwamberaga wararunyambuye, unyambika ubwiza uva ahera hawe. Umutima. Umutima wanjye wawujuje amashimwe, akanwa kanjye nakukuzuza indirimbo. Aho byari bigoye waratabaye, warakoze Mwami. Mureke shime, shime, narabyemerewe. Mureke shime, haleluya. Cyane. Narabyemerewe. Haleluya we, shime, narabyemerewe. Wow, ni ubwa mbere mbonye umukobwa uririmba ijoro rigaterana rikajya inama rikavuga agomba kujya mu ijuru. Ni ubwa mbere ibi bintu bibaye, ni ubwa mbere mbibonye, ariko uyu munsi turishimye cyane, turanezerewe. Aratubwira ati: "Mureke nshime kuko narabyemerewe." Uyu munsi aranezerewe cyane kubera ko yemerewe kuririmba, yemerewe kugaragaza impano ye, yemerewe byinshi bitewe n'uko yaratinyutse aravuga, hanyuma ibintu bigenda neza cyane. Hanyuma Eglise, ugira ababyeyi bose? Ndabafite. Urabafite. Hanyuma ababyeyi bawe bakira gute kuba uririmba gutya, uri umukobwa uzi kuririmba bingana gutya? Nyine none se ubushobozi nyine bwanze nyine, mama nyine ni umuntu wakundaga kumbwira ati: "Mwana wanjye nyine," ati, "nta kundi kumenya kuririmba nta kibazo, ibyaha byiza nyine wajya muri korali," ati, "nyine hari ukuntu Imana nyine yazakugenza kabisa." Ya. Aha hari uko Imana yazabigenza. Reka mbwire abantu bakurikiye Mario Media, uyu mwana urabona ko afite impano, nubwo waba ufite igiceri cy'100 tugisange yara hejuru. Turaza gusaba abantu kugira ngo baze gusapotinga impano yawe babashe kuzamuka, sibyo? Reka rero mbabwire ngo turi kumwe na Eglise n'ubundi nk'ibisanzwe, nkubwira ngo komeza dukurikire, ibintu bikomeze kugenda neza. Hanyuma Eglise, Karame. mu bantu mwigana muri class, cyane ko turi ku ishuri, twagusanze ku ishuri, turagira ngo tubwire niki kintu bakuzeho. Ikintu banziho ni ukubyina imbyino nyarwanda. Imbyino nyarwanda. Ah. Uzi no kubyina? Indirimbo nyarwanda ndatwika, Yesu we. Arahiye pe, arahiye pe. Nababwiye ngo uyu munsi ni peace out, peace out, peace out. Mwabyumvise rero, azi kuririmba, azi no kubyina, ku buryo utakemanga impano ye, cyane ko atari ibihamya gusa, kuko nabo bari kumwe bari kubihamya neza cyane, bavuga bati uyu mukobwa ararenze, ararenze cyane. Reka rero nkubwire ngo hari izindi ndirimbo uzi kuririmba? Yesu we, indirimbo nzi ni nyinshi, ariko nyine amakorasi nyine kabisa nahuzagurika. Amakorasi watwika, wagenda dushyira mu mavuta no? Agasaro. Baby. Agasaro. Utaririmba cyane, mwashonje no? Agasaro. Baby. Agasaro. You know. Sinshobora kubaho ntagufite. No. Agasaro. Baby. Agasaro. You know. Sinshobora kubaho ntagufite. Aha baragira bati agasaro, sinshobora kubaho ntagufite. Uyu munsi noneho dufite Eglise imbere yacu, reka tumusabe atwinjize mu gakorasi gatoya, niba hari ukuntu bakazimo bagufashemo, hanyuma tugana ku musozo kugira ngo bize kugende neza. Ugiye kuririmba iyihe korasi kugira ngo abantu baze kugufasha? Bya nyine indirimbo nzi amakorasi ni menshi, ariko tega mbanze mere kuri aka ngaka, mba mushaka ko nanababyinira, nta kibazo. Baba ni Neria, baba ni tekenike haike, baba ni Neria, baba ni tekenike aike. Hey, mana nje ndarira, mana nje ndagira ngo unsubize, mana nje ndarira, mana nje ndagira ngo unsubize. Nako ngako. Wow, ati Imana ndarira. Noneho vyama bihindura isura, ukuri kw'Imana twama twumirwa. Ndagira ngo noneho wame udushyiraho akandi gakorasi abantu bose aba hano bazi, hanyuma tugomeze twame turyoherwa, sibyo? None muravyemera? Murabyemera? Korasi zishaka kora mu mihogo, wibwira abatanazi ushaka akaririmbo bazi, noneho munasirimbe, munasirimbemo, hanyuma tuve mu bwiza tujye mu bundi. Amashyi araje, Yesu azanye ibihembo byo kuduhemba. Yesu azanye ibihembo byo kuduhemba. Ngira ngo rero mwabibonye, ngira ngo murabibona ko tuba yaradushyize mu yandi mavuta yandi, ariko nkubwira ngo ufite impano nziza cyane, nkubwira ngo aha hantu twagiye ni ahantu hari abana bari funny cyane, ni abantu bari super mu bintu byose. Mario Media rero yishimiye kuganira nabo kubera ko harashize igihe kinini ashaka kujya kubareba, ariko uyu munsi noneho ibintu byahinduye isura. Reka ngushimire ko wabanye natwe, reka ngushimire ko wakomeje kugendana natwe mu bikorwa byose twakoze uyu munsi, ndetse ugakurikirana ikiganiro cyacu tugera ku musozo. Ni wabwira abantu bakurikiye Mario Media? Ya, ikintu rero nababwira, ufite impano yabasha kuyigaragaza. Simfite ukuntu nabivuga muri make, ariko pe ni byiza, wabona havuyemo, ariko nyine bizagenda biza gake gake. Ufite impano nyine yaza akayigaragaza, akikuramo ubwoba. Naye kuzarira uvaga umutima urya, ariko nyine nta kibazo, murabona ko nta kibazo, nta ribi. Ufite impano yabaza ukayigaragaza, kandi ugakanda kuri subscribe. Wadukurikiye murakoze cyane. Aha harakoze cyane Eglise, arakoze cyane kubera ko yatugejeho ikiganiro cyiza cyane, atugejejeho impano nziza cyane. Ngira ngo nkubwire ngo ntabwo ari byiza, ntibyagenze neza? Byagenze neza, mubivuge cyane babyumve. Byagenze neza? No. Agasaro. Baby. Agasaro. You know. Sinshobora kubaho ntagufite. Bavuge cyane kugira ngo Eglise nawe tumushyire mu mavuta. No. Agasaro. Baby. Agasaro. You know. Sinshobora kubaho ntagufite. Aha mwabyumvise rero cyane. Reka mbashimire mwebwe mwakoze subscribe kuri Mario Media, mugira ngo ibiganiro byanjye mba nabateguye umunsi kundi bagereho ku gihe. Mbabwira ngo mwarakoze cyane. Sinjya soza nakubwiye ngo ndabifuriza amahoro n'amafaranga. Imana ibandebera icyoroshye. Nari Mario nk'ibisanzwe, njye nakagaruka.